It's only babe. What about the wedding dress? Ugumbaga kuyirya wenyine ngiye nimeze neza cyane. Utambwira ko ashaka kubana na Brivandem. Ndi turabiganira. Sibyo. Give me cigarette first. Oh my god. Brivand. Wagiye sukuna ukaba kabye nka kubona. Really? Where have you been, babe? It's babe, oba ite. Nana mga ram to query, or am to te. That doesn't answer the question. Good morning, babe. When this is, gira wala eh. Babe, yang mukona gua yiri. Naikwiri ya utesinari mutejeje. It's on the way. Come on, babe. Inkoko yari yawe. Ugombaga kuyirya wenyine ngiye nimeze neza cyane. Ah, nawe uri inyanda. Rika basi mutekera kareti. Ibindi turabiganiraho nyuma. Sibyo? Fine. Give me cigarette first. Mva ko nigenje mu kubeshya. None uri sindamubeshya iki. Ariko nanjye ndi nyamabara. Asubuko ko ibi bintu nabikoreye iki. Manu mbabarire. Mama basi agere mu muhima madudu yatashye. Kuko bitabaye ibyo. Zigiye kunyakiraho walahi. It's only babe. What about the wedding dress? Umva ko nigenje noneho mana yanjye. Ubu noneho risi ndamuhimbira ikihe kinyuma. Ndashaka kunangura simu kadi yo mu Rwanda. Oh, ikindi hari mu gikapu harimo iPhone. Ndashaka kubona kuri social networks. Dore rero ikintu nakundiraga risi mu buzima bwanjye. Ni ukuntu atajya agatinda ku bintu w'abandi yari imfura y'i Rwanda. Ariko ibijyanye n'imyenda y'abageni yasaga naho ikeneye cyane imbere y'ibindi byose. Ahubwo nanjye nakomeje kugira amatsiko y'ikintu ashaka kuyikoresha. Ubwo yankoko nahise nyishyira muri microonde. Ubwo bose yari ari gusoma igitabo nanjye ndi kumucunga ku jisho niteguye ko ikindi kibazo ari bumbaze mpita musubiza. Man, nari mfite ubwoba nyine nk'umunyabyaha wese ukuntu amera. Nkuko yarashyushye mpita nyicamo ibipande bibiri nyeka chips zihagije hamwe n'agacyayi. Warahiri sinamukubise utu afekisiyo ibyaho narayahita byibagirwa. Bribande. Oh my god. Bribande. Wagiye sukuna ukaba kabye nka kubona. Cyana nari nagiye kugutekera tu ahubwo byo kurya. Akaga koko ko gahumura neza pe. Ah, nka bien. Byuka nyine ubwo duporeze tu. Ahubwo se babe, nakuntu nabanza nkitera amazi. Reka nkwibutse ko iyi nkuru ishingiye ku nkuru ya nyayo kandi y'impamo. Iyi nkuru yanditswe n'ibiganza bya Pakweri Nyamurasa. Akaba ari nanjye storytera w'iyi nkuru. Aya mafaranga njye agomba gushyira rwose dusohoka ngo se avuga ko ari inshuti yacu gute. Ushobora no gusubira tutamubonye. Ariko se banze nanere story w'umundi. Nizi muri kwa Brivandem nubwo azasohoka.
nina bizi wano none babari yano iyo muvugisha cyane ajyango gende ko nka amafaranga so je narabwiye ndo gatugo nyine nagira inaha azatubwiye utambwira ko ashaka kubana na Bribandem Ram sister nayo sinjya mwizera buriya ako mana aramukunda aramukunda pe aramukunda aramukunda n'inshuti yanjye ntabwo aramukizice ariko ntabwo nabikubwiye nikagira inkoro narabyiwe kimwe ine yari ukuntu yashatse kuneta mba mubona mu muhehesi sinzi ukuntu ngiye mumbona nyine kandi umutipe nkuriya yaba seriye gute tuvugishe ukuri